mpamvu navuze amagambo ashaririye hariya kaya mvugiye hano ruhindisha wavuze byinshi urabyibuka byose wabisubiramo koko bana koronel ruhindisha wabisubiramo ibyo bintu satellite half uva mu kazi uzobimba uzakubwira ijambo kurindi ijambo kurindi sawa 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 satellite zirarege muto nongere mbabwira ngo gisegeti numwana muto urabyemeza numwana muto asiga umurekera ngo mureke no kurwa muvuga ngo gisegeti twe uriya mwese aranabizi gisekera mwanzi murakoze kandi azavamo gikubita mwanzi murakoze cyane namwe katwumve nabandi ukundi Patrick ibyo uri kuvuga wabisubiramo gisekedi ngo nguki Uyima ibyo ruhindisha vugura byo nta na kimwe cyabanani cyaturenze kirahari ni igiki mwize iki mushaka gukora iki amezi abiri tashira ubwo mitaraje mu maboko yacu iya kishasha ukwezi kwa gatatu tuzoja kugeza mu kwezi kwa gatanu ukavure mu maboko yacu Bibiri makumyabiri na kane Ndu zizere ibintu bikubwiye none Kwitariki makumyabiri na zingane Nazirindwi Zukwa cumi n'abiri bibiri makumyabiri na gatatu Perezida Kisegeti azicara hasi akimishikana Ayisaba bandi M23 RDF Nata isaba Ubyandika numara uzombwira Nta kibazo turahari turahaba Kirano Nata akimishikano bizagenda bite natabikoze kizamuponyoka azakibura koloneli ruhindisha Patrick ngira batware we umwara DF umwe FPL inkotanyi umwe mu 23 mu bivuga mu 723 abakomando yatangiranye nabo 23 mu gukora uwo mushinga abikoreye ibugande muri mu 1980 amaze guhanga NRM na RPF yogoza kwiyaga bigari nyuma shiraho FPL inkotanyi avuye gutera Kenya nunuho basoza bashinga icyakabira ahirika mu mbuto y'u Rwanda bamanukira na DRC Congo no Burundi nabwo bwakiriye kukadodo gato ariko nubundi niho rukizengiye Nyamwishi y'abanyarwanda urayita ibinyegeri koko Nyamwishi y'abanyarwanda we Patrick ruhindisha koronel urayita ibinyegeri Ntabwo dukangwa n'ibinyegeri byinshi yewe Ntabwo dukangwa n'ibinyegeri byinshi Ibyo bintu wazabisubiramo Izo ngizo z'ubwenge byemere mushaka muba amoko ibihumbi bine mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari hose mugende mukore kuri za South Africa aho mu bantu wese ari aba bantu bose murabanga bose mufite gahunda yo kubakubita no kubasenya no kubamenesha no kubamara abana n'ababyeyi n'ibyabo mu binyaga mu bitware mubagirire nabi mukore yinjira mu mirwano umubantu mwohindura mwebwe kana kimukizahinda turashaka kubita ubusobwa ngo nora kivu yafite ndiye kisekedi gisekera mwanzi gikubita mwanzi sidi kivu yafite ndiye uzwo plateau usukingana ifite twirwaneho usikigiye kungana n'u Rwanda yego uzinoro kivu kwingana ni yanyu se asigaye iriya migi ibiri gusa Bukavu na Goma mufite icyizere ko muzayigaruriza muzahafata mugategeka Kongo iriya ni ubusa ni ubusa ni ubusa nikakugira ngo ko kunywa amazi koronel ruhindisha kumusenyi wo kunyaga arisho bitubwiye tuzabikubaza mu minsi iri imbere ubidusubiriremo neza nimba uri seri bado muracyaraswa eh muzaraswa pe
Satelite za Ruda. Kongere tubarasi. Eh? Satelite za Ruda. Kongere tubarasi. Zirabyumvise. Tuzobarasa. Kongere tubarasi. Eh? Urumva. Wabisubiramo. Satelite za Ruda. Kongere tubarasi. Zirabifashe. Satelite. Kongere tubarasi. Satelite za Ruda. Zirabimenye. Mutari cara hasi mwa. Kabla tangu zawarasa. Genda kamarasa. Kabla tangu zawarasa. Mshamba sivarasa kwa kujaza watu. Mumba dize. Koroneli Ruhindisha kubyo uvuze byose wakongeraho iki mu gushimangira neza ibyo uvuga kuri Mutaraga kubivuga biguturutse ku bwenge ku bwonko mundi bayo umutima wawe no mu mitsi no mu misokoro nk'indwanyi kabuhariwe koroneli muzima agashinga tumu agashimangira muracaraswa muzaraswa gisegete abinjiremo areke kubinjiramo eh uzabarasa nawe mu murase mu mutsi ibintu mwiyogoza karere n'igihugu cye umutekano muke abantu bagiye kugorwa mu muhitane nawe ubwiwe imisi iba kirabarirwa eh birabarirwa kuntu ki mu mwomore mu mukubite mu mwice ubwo isi niri kubyumva satellite za Ruda zirabifashe eh tukangwe no kuvuga mu rugongo rw'ngo ngo bamutoye ngo yabaye president eh bishimzo ni bitoya cyane eh natareba neza kazomuba bibiri na makumi na gatatu mushakwica umuntu eh avuye matora na kane hose satellite za Ruda hafi zirabibonye zirabyumvise isi yose iri kubyumva ibyo vuze ibyo uvuga katwakire nabandi babyumvishe wumve uko bavuga ku makode ya bavugaho kauri ya mugabo ni pere ruhindisha nuko ibyayo by'abantu gusa abayo byayo bya gusa araha bayubya abantu bacanye ku maso ariko arabakerereza aji arangiza bagacuruza amagufwa yacu n'ubakabahereje ngo cyari batunza se ngo cyembe barabikoze n'ese bona bataraturiye mu rote nyine baka bataratumenye bakaturya maji arangiza bagacuruza amagufwa yacu n'ubakabahereje cyari batunza se amasanda cyane batwaye amazafitanye bashenye bakimura abantu bajyana mu Bugande nzogi senye basahuriraga mu Bugande eh abandi ntibasahuriraga i Burundi eh niko byagenze arata na habyo ngibyo byo kubanga bo arangije bakareme ndirimba ngo baje kurokora abatutsi ariko aba bana iyo avuga ati tuzica perezida Kisekedi abantu bakumva ko badakwiriye kuba babitangaho leta ya Kinshasa ngibimenya gukurikirana uno mugambi mubisha bafite yarangiza ati topista ukwirirwa ujya kure kuko amagambo y'ubwicanyi topista ntaje kure muri detail yego ubigiye kubisobanura umugambi muremure Ruhenesha n'abagenzi biwe barangije gutegura kandi bafite mu mutwe kuko yavuga ati tuzica perezida Kisekedi abantu bakumva ko badakwiriye kuba babitangaho leta ya Kinshasa ngibe yamenya gukurikirana uno mugambi mubisha bafite yarangiza ati mwari mwabona se amaraso yari yameneka ati tugiye kumena amaraso noneho umenye uko amaraso ameneka n'izo raporo uvuga ngo z'abazungu twebwe ntacyo tuzitayeho tugiye kuzica abantu noneho ati kuzageza igihe muzamenyera umwana w'umututsi wari we tugiye kuzica abantu noneho ati kuzageza igihe muzamenyera umwana w'umututsi wari we ati ubu mu karere ati ngo muravuga ngo mwaratuye ati ibyo ngibyo twebwe ntabwo tubikozwa tugiye kuzica n'abantu bamenye ko kwica noneho uko bimeze atureke ibi ngibi ibyo mwagiye mubeshya abantu ya zane ya ha yana rero ibi bintu ntabwo bavuga ngo hari amagambo Mugesera yagiye avuga amagambo kampanda
Joni Sakambande yagiye avuga n'abandi andi magambo menshi ngo yagiye avugirwa ahuza akabaya n'ahandi kenshi yatandukanye. Nyamara kandi ibyo byose biri muri koti ndetse n'amahanga yagiye na wa wundi wavuze ngo azabahondesha inyundo. Nyamara amagambo Ruhindisha avuga amasazo zayahondesha inyundo n'amazira ntoki ngo yabica mbere y'uko bayigeraho. Ngo bahise bamucika atarabamariramo umujinya we cyo kuguma gutoteza ubwoko bw'abantu babashyiraho ibyaha bikoreye ubwabo, ugasanga abanyarwanda mbo hanze abakabaye bitwa ngo ni inshuke abafite ayo masters ngo barize bafite amadiguri bize basobanukiwe abadiplomate n'abandi bakomeye bari Buraya ku migabane itandukanye bafite ijambo rivuga rikijyana bagiye gukurikirana ingengabitekerezo rijyana ariko ntiryumvikana gutoteza abantu ruhenesha kunze gukoresha imvugo nk'izi ngizi nyandagazi kuri social media bikoze icyaha zirakurikiranwa ntugire impungenge social media buri kimwe cyose azajya azana ahangaha ni ugusenya kuko ntabwo dushobora kwihanganira ko akomeza gutoteza abantu mu buryo nk'ubu ngubu ubwo aribwo bwose abikora abigambiriye. Satelite za Ruda zirabizi ariko ugasanga nta bantu na bamwe bamwiyamye njyewe niyo nabumwe tuzakomeza guhangana n'aba bantu bafite ingengabitekerezo kurimbura abantu kuzageza igihe nitubarusha ingufu byanga bikunda ukuri kuzatsinda ikinyoma. Ya yego yego murakoze murakoze ukuri kuzatsinda ikinyoma ariko abantu bafite imihigo yo kwihitana abandi kwica abandi Imana irababona Yesu Kristo Nabi Muhammadi na Buddha na ba marayika barababona na rubanda ruzabafatirana mugaza babanyaga ibyabo ibyo byose bizahagarara bizagendana n'igihe cyabyo igihe yo kigeze ibyo byose hajya hakadomo bigahagarara birumvikana ari kibitera n'igikemuka ubwo ntibizongera kubaho. Murakoze cyane Duhindisha abantu bagusabye gusobanura impfa abantu bagiye bapfa aho wisha abantu ku gikongoro n'ahandi henshi mu Rwanda inkotanyi uzafasha abantu kubasubiriramo ibyo bintu neza. Yego ni ukubwira n'urupfu bapfuye nkakubwira n'amasaha bapfuye n'umuniki bapfuye n'ukuntu bapfuye. Sa murakoze cyane kubitwemerera ubwo mukomere mukomere cyane mwakoze cyane kwitabira ikiganiro cyo kuri Satelite za Ruda. Turahari turahabaye muhagare bwuma bumetarike mwimakazi neza ikibi n'ibibi n'ababi mubamaganire kure birumvikana n'ibyabo mubyamaganire kure kuko nakabikabisha. Niyo mpamvu navuze amagambo ashaririye hariya.